Man Shimwe, Shimana Kuguyu Munsi, Amazina Nimwende Samu, Shimana Kuvuka bwa Sevinza, Ugezeho, Uyu Munsi Turi Amahoro, Gatema, Imana Ikubabarire, Nawe Si Wowe Wagakurikiranye Nakaya Ku Muzindaro. Nashima Abantu Mwese Mwatashye Ubukwe bwa Sevinza, Nshimye Aba Basore, Imana Ibahereze Umugisha. Mana ndashima Imana ndayishima yuko tutataye Seruhinja ahangaha, abasore bose n'abacuruzi nabakuyeho amasimu yabo n'igihe uyafite ahangaha babateraga nkababwa mwihangane duhendere ubukwe bwa Seruhinja. Seruhi wezi uzajye mwikanisha Imana yuko tutagutaye ahangaha. Imana ibahereze umugisha. Seruhi nkuyaye inka. Okay, undi amazina ni Mwesi Jeffrey awitu numuru mshanje Serhinja no mchara wa nimbata bartiayo. Serhinja tukatera mu bintu nkabishatu ntukora mu rumugo umwe. Icya kabiri no munyabugeshero mbanyarwanda kandi ndiyo munyarujumburo mbanyankore. Mwen combination n'ejo ne kwatayo. Kandi imyaka ne basakubemwe. Serhinja na kwerezente. Okay. Aza swimming pool region yanyubuje kumura heze mu. Ntanga simwe amazina ni Kamuhawa Freddy. Serhinja munywanu wanje yabarikije Serhinja yabari kushwera kare tanga kwereza mugisha yabari no kuba munywanu wanje gi nyonkundira amazima abakuba ninkundo umuntu w'amazima yabari kuba umuntu w'amazima umusente nicyo kikuru sente wari umuntu ayi namazima umusente ugo umuntu mutini tanga kwereza mugisha na kwerezente umushubuzi akaya yanteresa muha ngo yakwente ezo tibiri. Okay, Mpera William. Amazina ni nyinge William. Seruhinja hari abana nahamaga ngo bagutahira ubukwe. Abana barimo Thomas Muhaguruki. Imana ibahe umugisha. Seruhinja nta kindi giye nkuhaye. Okay. Imana ishimwe cyane mbashoje mu izina rya Yesu. Amazana n'imigisha William Serhinja n'inshuti yanjye nkuhaye inyana y'inzungu. Mani guhereza umugisha nako kazindara. Mani ishimwe cyane amazina n'umusaza Fred Seruhinja ndi wa Red Seruhinja John. Nashima Imana kubw'ubukwe bwa Seruhinja. Byinshi babivuze kandi kuri kubakumvikana. Seruhinja ni umuntu ukunda abantu. Seruhinja yangiriye neza cyane nicyo gituma namwambariye. Yanshyize mu bagabo baremereye isuti twayiguze miliyoni ariko narabyihanganiye kubera we n'izo sene zayikoze niwe wangiriye inama. Seruhinja nkwaye inka. Mani guhereza umugisha. Amazina ni Moses Mazimaka. Seruhinja ni inshuti yanjye ndamukunda. Seruhi mbabarira nta nubwo nihandikishije ariko nari mfite igitekerezo cyo guhereza inka kuko ndagukunda urabizi. Njye nagumye nanagusaba inkura y'inyama ariko genda yiguhaye ku bukwe bwawe kuko uracyari umwana. Okay, mani guhereza umugisha. Aha, kangaruke muri aba badamu. Best man n'umugeni ndabangaruka. Nabasabaga amagambo magufi. Buriya umudamu utinda avuga, nibo bamwe bajya baburanya abagabo. Mani shimwe. Amazina ni Karema Gloria. Iwacu na aha Seruhinja ni musaza wanjye. Seruhinja Imana iguhe umugisha. Wibare gushaka umugore mwiza. Kanongera gusima abana baturutse Kampala bazanye na James Muhagurukiyeho babarebe. Seruhinja bari abana baragutwerereye kandi bagutahiye n'ubuke. Imana ivugwahe umugisha. Seruhinja nguhaye inka. Okay, undi. Imana ishimwe. Ndashima Imana kubw'ubukwe bwa Anko. Natwe turanga umukecuru yadutumye ngaguhaye inka. Niwashobora sebeyi aguhaye ka Rweshunga. Niwa udashoboye ukajya Tanzania aguhaye Karunyeta. Okay. Yes, ashimwe cyane. Ndashima abantu mwese mwadutahiye ubukwe. Ndashima abavandimwe bacu. Ndashima abantu badutwerereye. Seruhi waje Kamara. Tuagutwerera duhamagara abana b'inshuti zacu bamwe banagutwerera batakuzi iyo mu ijuru yiba ari gukoreye ubukwe
wamamagara kumbwira kutazabona abantu ubu nago abantu batashye ubukwe iyo mwijuri ishimwe rero ndashima abavandimwe bacu baturutse kure mu Rwanda mutukura nabagenzi bacu bo duha inshuti zacu inshuti z'abasaza bacu imana yo mwijuri bagirire neza seruhe ngo hayinga urakoze hereza mugenzi wawe imana ishimwe amazina ni Scovia Fredi ahanga hani iwacu ndi umwuzukuru w'abasimingera papa ni data wacu nongeye gushima abantu mwese mwadutahiye ubukwe imana yo mwijuru ibagirire neza sheruhinja ndagukunda nukuri ndagukunda uyu munsi nuwawe ntukwe munsi nawe udusharaho wakaretse tukikunda imana ishimwe cyane sheruhe ubise none nkawe nakuvuga iki urankunda ukabinyereka umamagara ndi mwihanga Tanzania ukamenya amahoro yanjye ariko nk'ubwo nkuvuga iki sheruhe wibare cyane abantu bakomeje kugenda gendaho ngo watinze gushaka watinze ushaka ibintu wicaje abantu beza wicaje ikidara cyiza ni ku ruhande rwawe na papa imana yo mwijuri kugirire neza imana yanjye sheruhe igiye nguhaye inka uzagira merundi merundi imana ishimwe amazina ni Kayesu Geneti ndi umuzigaba nkamwishwa abasinga seruhinja ni marume nanjye ndahangaha ndaguha seruhinja inka kugira ngo amenye ngo naho mushiki we yashatse nabo baramukunda ngo haye nk'abaziga urakoze undi imana ishimwe njyewe nta byinshi mfite byo kuvuga ariko reka mvuge kuri Jemusi Jemusi ni muramu wanjye ariko niba muramu wanjye wambanje inka nanjye Jemusi uyu munsi ntago muha inka genda yiha mu kade murakoze cyane none guhereza umugisha yesha ashimwe shimye imana cyane kubwo uyu munsi w'ubukwe bwa seruhinja imana yacu ishimwe cyane shimye imana kubwo abantu badutahiye ubukwe imana yacu ishimwe cyane nanjye ahangaha ndi mu rugo yesha ashimwe shimye imana irinze papa wacu yesha shimwe shimye imana yazanye bamuzeyi wacu bavuye Tanzania yesha shimwe turabakunda nubwo mutatubona ariko turabakunda tuba turi mu rushaka ariko turabakunda yesha shimwe shimye imana irinze papa Yosefu je wiyo mbarebye numva gahinda ndamukura nkamenya ko ari bo basaza dusigaranye yesha shimwe shimye imana kubwa seruhinja seruhinja ni gahuza miryango Imana yacu ishimwe cyane Imana iguha umugisha seruhinja watubwiye ubukwe buri umwe wese waramubwiraga Imana iguha umugisha Imana iguha umugisha kubana na Javanisi Imana iguha umugisha kandi izaguma uguhereza kubwo ibikorwa byawe mushimiye Imana iguha umugisha kubwo ubukwe bwawe watinze kurongora nanjye najyaga mpora mbikubwira na gahigi mukade ararongora wose garutarongoye ndavuga ariko seruhinja we yabaye atari ku Imana yari yateguye iki gihe n'aya mashaha wibare seruhinja ntabwo mvuga byinshi nanjye ngo waye nka mwana wa data Imana ishimwe nanjye ndashima Imana amazina ni Genesta Mukamutara aha nanjye ndi mu rugo ndashima Imana kubwo uyu munsi igihe ni igihe cyacyo seruhi Imana ishimwe ishimwe kuguhereza umugore ishimwe kurangiza ibyifuzo byacu igihe twavuganaga ku isimu nkakwishyuza umugore ariko Imana ishimwe irashubije itananirwa abambe niyibare Imana ishimwe wibare kutamvaho wibare kunkunda wibare kunkunda seru kandi abizigura nkunda ndagaruka ku ruhande rwa Yosefu Yosefu wibare kunkunda umara gahinda nicyo mvugana nawe ukangwira uti ntukababare mari kandi ndabizi simbabara ndababara nkakubwira ukumva ukankomeza wibare ndagusabira ngo Imana ibyigushyizeho ugumeho urasoza Imana ishimwe ndashima bene data mwese abana ba Yosefu ndabakunda nkunda mamayi iyo ngeze aha ndabakunda numva nisanzuye ejo bundi nagiye mu Rwanda numva ntagenda ntageze kuri muka Kigeli bambwiye ko yarwaye yuko mbakunda Imana yibare seruhinja kukubakira mwana wa data surankunda kandi ndabizi ejo bundi wangumyeho numva nta kindi cyantangiza
ndavuga ngo reka nzane umwana wanjye gutahira ubukwe akwambarire cyanejeje umutima wanjye soza mukeze araranye nawe numva kiranejeje wakindanye nawe kiranezeze mana nshimwe seri ndumurokora urabizi mvuga ukuri ntabwo ndubeshye nka ikidara sishaka nka yumuyaga nkanka mfite urabizi uko nabaye urakoze mana ikumere umugisha Imana ikubakire urakoze mukecu ngo badushyingiye bahamende kawugake mwana wanjye mukobwa muramukazi wanjye murabarokore mushakanye murabarokore nge nashatse ndumurokore nubakiwe na Yesu mukecu soze ibyo nge byuraza kubimwibwira mugire imbabazi mubabarirane seruhinja naza akakubwira ati uti mbabarira seruhinja usaba umugore wawe imbabazi utazagaragara soze Imana ubukire Mani shimwe Mani himbazwe ku bw'uyu munsi wa seruhinja kugira ngo Yosefu Imana iguhe umugisha nyiri bame Imana iguhe umugisha Imana ibahembe kubera kurera neza seruhinja yatarerwa neza ntabwo ibi bintu byari kubaho